zanarumikwa yemwe za FRN zirarutabaye reka zivuge imyato zirabikwiriye zirakarama uti nigitatera cya mutabazi nyamucumitira ku kimani gakingazi zigamaganya mu maguru y'ababisha kumaye Amakuru y'urugamba abagereho baturage b'u Rwanda nimukomere turabatabaye FN we wibitiraho nizitinya aho rukomeye ziracanije kwe Irya Nyungwe gato nta na Nyaruguru bazababwira FN we wibitiraho Nizitinya aho rukomeye ziracanije kwe Yeye no kubatwa na Nyabimata tuvuga ibigwi FN we wibitiraho nizitinya aho rukomeye ziracanije kwe Kagamuraga na hehe kwingabo zacu za FN zipokeje igitutu Uzakizwa n'amaguru ntuza dusiga tuzagucakira FN we wibitiraho nizitinya aho rukomeye ziracanije kwe Zigizwe n'abatutsi abahutu n'abatwa amadini yose asenga gusabira kure kuri iyo ngoma FN we wibitiraho nizitinya aho rukomeye ziracanije kwe ubwicanyi mu bana no mu bakuze ubuhotozi kubawe no kubarigisa ubwo bwicanyi bwawe utona muri cumu tuzabukubaza FN we wibitiraho nizitinya aho rukomeye ziracanije kwe Simba rimwe gira kabiri mba niwikoze mu gico mazushyira amaviha azumukubitorofa yarayamanika radio ubwiyunge uyu munsi turi tariki ya 27 ukwezi kwa mbere muri umwaka wa 2021 muri kumwe nange Chantal Mutega muri studio za radio ubwiyunge muri kumwe kandi na Felicia Tegekimana dusanzwe dufatanya ibiganiro kuri radio ubwiyunge nsuhuje aba kuri technique badufasha kugeza ikiganiro ku bakunzi bacu ngasuhuza abanyarwanda bose muri rusange ngasuhuza umutumirwa wacu umutumirwa w'imena hasaba Felicien kumuha ikaze kuri radio ubwiyunge Felicien ijambo ni ryawe ndagusuhuje madamu Chantal Mutega ndasuhuza abakunzi ba radio ubwiyunge ndasuhuza abakunzi ba FRN twatangira duha umutumirwa wacu ikaze kuri radio televiziyo ubwiyunge suriye tona irambona Steven Tambura watangira wibwira abakunzi ba radio ubwiyunge ndetse n'abakunzi ba FRN ugasuhuza n'abanyarwanda muri rusange murakoze cyane nitwa suriye tona irambona Steven Tambura abandi umuvugizi wungirije w'ingabo za FRN ntarumikwa kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi mwaka w'2020 reka mbonereho rero mfata umwanya nk'uyu nguyu mbashimire abanyamakuru ba radio televiziyo ubwiyunge bwana Hategekimana Felicien na Chantal Mutega ndetse nabo mufatanyije bari ku buhanga bw'ibyuma ndashimira kandi abayobozi bacu bose n'abadukurikiye bose muri iki kiganiro kandi mboneyeho umwanya wo kubifuriza umwaka mwiza wa 2021 mwifuriza by'umwihariko kandi ku buryo bukomeye intarumikwa aho ziri hose mukomere muhorane ubutwari twese hamwe tubifashije n'Imana tuzatsinda murakoze ndagushimiye suriye tona irambona Steven Tambura nkakubaza nti uhereye ku byabaye nko kuri Major Kariste Sankara bikaba ku muvugizi wa FRN wungirije Kapiteni Rebero bikaba kuri Nsengimana Heremani wowe uyu munsi nta bwoba biguteye kuba umuvugizi wungirije wa FRN wagira icyo ubibwiraho abanyarwanda urakoze kumbaza iki kibazo gusa igisubizo kiroroshye mbuzi mu muntu yavutse nta kindi abategereje usibye urupfu kandi niyo nzira ya twese
gusaha biranyuranye kumva watekereza ko kuba umuvugizi wungirije ingabo za FRN ari umikwa nko kwiyaho siko mbibona aba bose nibyo barahanyuze biba bikuriho kandi inzira y'umuntu siyo yundi ariko nk'umuntu se nongira ngo nk'umuntu se ntiyavuga ko iyi ntebe kwicara ari ukwiyahura ibyo barashimuswe n'umwanzi byamajoro Kariste Sankara byose ntabigarukaho kuko birazi uko yagurishije ku bandi ni ibisanzwe ku rugamba habaho gupfa cyangwa gufatwa n'umwanzi ibi byose ujya ku rugamba ubyiteguye ku mpande zombi nongereho ngo ujya ku rugamba ubyiteguye ku mpande zombi ingamba nzanye rero ntabwo zinyuranye n'iz'abandi bari bafite ni ukurwanira kubohora u Rwanda n'abanyarwanda ni ukuvuga ibikorwa byacu nka FRN nubwo nabyo ubwabyo byivugira gusa bisaba kubisobanurira abanyarwanda n'abakunda FRN na Rumikwa bose kugira ngo bumve neza icyo duharanira ko hari isura duhanganya dusiga itari nziza ibinyoma byose bigomba kujya ahagaragara abanyarwanda bakava mu mwijima bashyizwemo n'agatsiko ka FPR kari ku butegetsi nta kuvuga ngo ni ukwiyahura siko mbibona ndi umuvugizi wungirije ingabo za FRN nibyo ariko ndi n'umusirikare ntungire ngo ndi n'umusirikare abo duhanganye barabizi badutwaje urupfu tubatwaje urundi uzatanga undi azarumuha ntabwo wa rero binteye rwose uzatanga undi azarumuha niba rumpa mbere nzacaho ariko nanjye nimba atanga nzarubaha niba mu bwango ntabwo wabinteye turagushimiye Irambo na Steven amakuru atugeraho tubona yerekana ko kuva ku itariki ya mbere y'ukwa 12 muhanganye n'iza Kagame RDF cyangwa DMI watunyuriramo muri makeya uko bihagaze ku rugamba rwifashe koko amakuru tubona ukatumara amatsiko uko byifashe aho ngaho n'uburyo muhanganye n'izo ngabo za RDF yego niko bimeze kuva kuri itariki isasu ntiriva wenda abaturiye ishyamba rya Nyungwe babaga bo kubihamya nubwo rero Kigali ucikarumira ntivuge ariko imirwano ni buri munsi muri make rero ni ukuvuga ngo igitero cyagabwe kuri RDF Inkotanyi ku wa mbere tariki ya 28 Ukuboza 2020 cyabaye igitero cya kane RDF igabweho na FRN ntarumikwa mu kwezi k'Ukuboza 2020 ni ukuvuga ko ibitero bine FRN yagabye mu cyahoze ari Cyangugu na Gikongo byose ni ibitero bine muri uko kwezi k'Ukuboza 2020 byose ibigaba mu cyahoze ari Cyangugu na Gikongo muri ibyo bitero rero harimo icyabaye tariki ya mbere z'ukwezi kwa 12/2020 saa 2 z'umugoroba ibwiyeye ku birindiro bya RDF birahitwa kubatwa aricyo cyahitanye Lieutenant Nshuti Orutega wa RDF na bagenzi be uyu yanababaje cyane abaturage cyane kubera uko bamukundaga ndetse FRN ifata bimwe mu bikoresho bya gisirikare bya RDF umunsi umwe gusa rero ni ukuvuga tariki ya 3/12/2020 saa 10 z'amanywa FRN yongeye kugaba ikindi gitero muri ako gace n'ubundi Inkotanyi ziriruka ingabo za FRN zageze mu birindiro zisanga Inkotanyi zirutse n'ibikoresho ku itariki ya 16/12/2020 ingabo za FRN zagabye igitero gikomeye ku birindiro bya RDF biri mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Nyabimata mu kagari ka Samyonga ku birindiro biri ahitwa Manyuve ahahise hagwa abasirikare barindwi ba RDF abandi barakomereka nyuma y'imirwano ndege yo mu rwego rwa helikopteri yahise iza gutwara inkomere n'imirambo ibi byo n'abaturage babiguhamiriza kugeza uyu bitero byose uko ari bine byose byagabwe na FRN mu kwezi k'Ukuboza ibigaba ku Nkotanyi bikaba byarahitanye abasirikare barenga 16 ba RDF Inkotanyi barimo n'uriya Lieutenant Ortega waguye mu murenge wa Bweyeye nakubwiraga hejuru Lieutenant Irambo na Steven Tambula mu rwego rwo kujijisha no guheza abanyarwanda mu mwijima ibinyamakuru bikorera Kigali byabanje kuvuga ko mwatewe mugasenyerwa n'abarundi mu by'ukuri mubanye mute n'abarundi dore ko urebye ikibira na Nyungwe ari ishyamba rimwe ese koko mujya mukozanyaho ijambo ni ryawe munyihangane mwa banyamakuru mwe kwa mbanje guseka kuko araho wumva ibintu ukagwa mu kantu ugaseka ese bivanze no kumirwa igisubizo nguha kiraza gisa nk'ikibazo twebwe turwanya ubutegetsi bw'agatsiko ka FPR Inkotanyi bwa Kigali mu Rwanda ikindi tuba mu Rwanda ni ishyamba rya Nyungwe ryo mu Rwanda ntituri Burundi ntituri Abarundi none Abarundi twaba dupfa iki ntituwashaka gakondo yacu iri mu Rwanda twe turayizi icyo turwanira turakizi turwana n'abanyarwanda duharanira uburenganzira bw'abanyarwanda nta kindi none Burundi hari umunani tubafite ubajije Evariste Ndayishimiye president aratuza ese niba afite n'abamurwanya harimo FRN ibyo rero ni ibinyoma byambaye ubusa nabo ntibanatuziye birabivugwa n'ibinyoma ku bya Kigali ni ukujijisha kugira ngo Abarundi batavaho babaza Kagame aho niyo mbarari kuko abitswe na Kigali birazwi kuva yakora kudeta igapfa muri 2015 barabajisha rero kugira ngo nibavuga ngo muduhe general niyo mbare nabo bavuge ngo muduhe FRN badafite batazi nahiba
kandi siko biri twe turi mu Rwanda nongere turi mu Rwanda impotenye zo zirabizi duhorana buri munota gusa abanyamakuru mu Rwanda ndabumva nawe niko wavuga kugira ngo FPL takwirenza hitamo kwirengagiza ukuru kandi ukuzi banyarwanda kazi banyarwanda nabibutsaga ko tukiri kumwe na Suryeto na Irambo na Steven Tambura umuvugizi wungirije w'ingabo za FLN intarumikwa Bwana Steven Tambura abanyarwanda bamenyera ubutwari bwa FLN kuko igihe cyose ihagurukanye za Kagame zirakubitika ese mwabwira iki abasirikare ba RDF ijambo ni ryawe twebwe FLN ntabwo twashimishwa no kwica abasirikare ba RDF kuko tuzi neza ko ari abavandimwe ibindi wacu turwana nabo turabazi turwana nabo ku rugamba iyo turi kurasana hari amagambo duterana rwose kumva ko abarwana ari abavandimwe harimo ababyara barumuna bacu akuru bacu turwana nabo kuko bashyigikiye urenganya abanyarwanda bakabuza abanyarwanda kuba mu gihugu cyabo n'amabi ya FPL kandi turayazi nibyo turwanya naho ubundi n'ibitandukanye nabyo ni abavandimwe tuzabana mu Rwanda rwa twese utari u Rwanda rw'umuntu umwe cyangwa rw'agatsiko kandi urabizi abantu barwana ntihabura abapfa dushimishwa no kubica ntabwo dushaka nibura ko yemera tukumvikana ivyo yadushimisha kurushaho kuko ubuzima tubaye bishyanga nubwo abacu babayeho mu Rwanda kubera igitugu n'ubugome bundi bwa FPL twaryemera tugomba kuburwanya gusa uwumva ashaka kwitandukanya n'ubwo bugome n'igitugu cya FPL azaza twifatanye imiryango irafunguye abaza buri munsi bo barabizi nabo rero n'ibitandukanye n'ibyo byose bazaza ni karimo Suryeto na Irambo na Steven Tambura mbese muzatembye intambwe ryari ngo ikibatsi cya FLN gitange umucyo mu gihugu hose maze uko abanyarwanda bategereje butahe amategeko kuri iki kibazo cyo numva nk'umuvugizi kitandiye ufite ababishinzwe kandi twe dufite uko dukorana gwenda wazabaza abashinzwe ingabo na gahunda zazo ariko duteganya gutera intambwe irushijeho cyane tubifashijwemo n'inkunga igaragara y'abanyarwanda baba bake numva ari cyo nakubwira Suryeto na Irambo na Steven Tambura nongeye kugushimira byimazeyo kuba nafasha aka kanya ukaza kuri radio ubwiyunge ukaganiriza abakunzi bacu ukaganiriza abakunzi ba CNRD FLN ukabibwira ukabagejeho n'ijambo ribahumuriza dusoza nagira ngo ufate umunota umwe ugire icyo ubwira abanyarwanda bose badukurikiye abakunzi bacu bose ariko mfite n'akabazo k'amatsiko ugasozerezeho ese mwiteguye mute kwakira abaturage bazabahungiraho ndetse n'abazitandukanya n'iza Kagame umunsi baje kwifatanya namwe ariko bakaza ari gihiriri ijambo ni ryawe bwana Irambo na Steven Tambura kwakira abaturage rero nta gishya kuko n'ubu turabakira ni ibisanzwe gusa nyine usibye ko aho wongeye mu kwenda bazabaje ari gihiriri ariko n'ubundi nta ni ibintu twiteguye nibyo dusazo twikorera kurundi tubakira neza n'urugwiro abandi nabo nibazi ingufu zabo ziyongere kuzacu bidatinze rwose abanyarwanda barongera bidagadura muri gakondo yabo kandi umutekano wabo nta kibazo kindi nitwakira umuntu nk'umuhutu cyangwa umututsi cyangwa nk'umutwa kwakira umunyarwanda wese utugana aho nzingoma mbi so kuvuga ko twirengagije ko ubwoko buriho ubwoko burahari kuko burahari rwose twebwe gusa twebwe kurari rwacu nka FLN ntarumikwa ndetse ari nayo mahame ya CNL twebwe byose byo tureba usibye ubunyarwanda ari nabwo butuhuje n'abasirikare ba RDF rero cyane ababwira nuko barebera kuba twakire cyangwa bazabaganirize babwira uko bakiriwe muri CNRD FLN kuko niho bazamenya ukuri kandi n'abandi tuzabakira neza dufatanye guhindura igihugu cyacu kiri igihugu cyiza kibone kandi ubunyarwanda wese yibonamo aba nasoza rero abanyamakuru ba radio televiziyo ubwiyunge mbashimira cyane kuba mwanyemereye kugira ikiganiro namwe kandi nkomeza gushimira abayobozi bacu nkangurira abanyarwanda bose bose ariko cyane cyane kwifatanya no gushyigikira FLN kugira ngo dusezerere vuba ingoma y'igitugu ya FPL Inkotanyi ishaka kumarira abanyarwanda ku icumu ndabashimiye rero cyane mugire ibihe byiza ndetse n'abadukurikiye bose murakoze bakunzi ba radio ubwiyunge turashimira umutumirwa wacu umutumirwa w'imena waje kugira ngo atuganirize kuri uyu munsi banyarwanda banyarwandakazi nk'uko ari umuvugizi w'ingabo wungirije w'ingabo za FLN mwumvaga ibyo twamubazaga ariko hari byinshi bikenewe murabona ko abanyarwanda bahejejwe icyanga abanyarwanda babujijwe uburenganzira kandi babuzwa n'ingoma yagombye kubarebera ya Perezida Paul Kagame nta kindi kibitera kubera ko bafashe ubutegetsi bagakoresha iterabwoba ku banyarwanda ubwicanyi ubugizi bwa nabi guhohotera rubanda bigatuma rero badashaka kurekura
cyangwa badashaka kumvikana n'abanyarwanda bose muri rusange kugira ngo batinya ko bababaza ibibi bakorera abanyarwanda cyangwa ibibi bakoreye abanyarwanda. Igihe kirageze rero ko tubwira abanyarwanda ko bagomba kwitandukanya n'ikibi n'ingoma y'agatsiko, ingoma y'abicanyi, noneho twese tukarebera hamwe icyakubaka igihugu cyacu, tukarebera hamwe icyazanira umunyarwanda icyizere, ibyo biri mu nshingano zacu nk'abanyarwanda. Rero narangiza mbabwira nti mukomeze mwifatanye n'abandi mu guharanira ubwisanzure, mu kwanga ikibi. Buri wese inkunga ye irakenewe, umusanzu we urakenewe, ibitekerezo bye birakenewe kugira ngo yubake ejo hazaza heza nk'abanyarwanda. Twongeye kubasezeraho tubabwira ngo mugire amahoro y'Imana, kandi buri wese nk'uko nabivuze akomeze gutekereza icyo agomba gukora kugira ngo yubake ibyiza by'ejo hazaza bizamugirira akamaro, bikagirira akamaro n'abe. Murakoze, mugire amahoro y'Imana. Komera ngo yamwiza murashuwa mudahushuri imanzi. Umbaye Efere nuzurwubake, Efere niwe wibitiga kunizitinya, aho rukomeye zihacani keke. Ujyana ya mirongo wajya kuvuga, ubu twarayirenze, ubu turi kumwe biragukomeranye. Efere niwe wibitiga kunizitinya, aho rukomeye zihacani keke. Sahuriye igihugu unyaga rubanda, amariri miborogo nyo murage usigi yabaruvuka re kuri yo ngoma. Narumi paturima turakubona tujyaniya majanja, kitogoheka mu baturanyi bawe ntiwahungirayo murazirana. Efe niwe wibitiga kunizitinya, aho rukomeye zihacani keke. Abanyarwanda twese Efere nigurwubake, uje hageze Efere nigurwubake, zonga abanyarwanda Efere nigurwubake, ducyorere impunzi Efere nigurwubake, zadusubize ibyacu Efere nigurwubake, zadusubize ijambo Efere nigurwubake. Efere niwe wibitiga kunizitinya, aho rukomeye zihacani keke.